Urashaka kungira umunyamagambo nka Badarama? Ntabyo nkubwiye, abanyamakuru twarabamenye rwose. Badarama se buriya agira amagambo ra? Badarama yarabivuze byose. Ndimbura uyu Mayeri atwiyemera, yaramwe ngo nkanjye Mafeni yankorera inkuru ngo ni umunyamakuru. None ntabwo uzi ibyo yankoreye, ambeshya gusa. Yego, buriya ngo itangazamakuru ngo narizoberewemo, arabwira ni Mayeri, ibyo bintu nibyo. Ntabwo nzi, njye nkora inkuru bagatangara, we uranzi njyewe. Mayeri, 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 ejo bundi nanjye wanyiyemeyeho gushaka kuzakora inkuru ukayikorera mu isoko. Uranzi njyewe. Mayeri, Mayeri. Reka nkubwire, ibyo ushoboye ni ugukina muri Mafene, wimbeshya iby'ubunyamakuru ntaho wabyize. Ubu ngubu uzi ngo njye nta nkazi. Ariko ndimbu ndakumva Mafene we. Ngo njyewe ngo ubundi ngo nkora inkuru ubundi zigaca ku mateleviziyo, zigaca hehe? Ngaho natubwiye hehe? Ako se ubu njye n'ubu nabakorera inkuru, njye nimujye uzabigenza. Njye nshobora guhita mvuga ati: "Mwiriwe neza abakurikiyeho Mafene, ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, muri kumwe na Ndimbura." Oya, oya, nyine navuga ngo bari kumwe na Mayeri. Ni ukuvuga ni mwiriweho neza abakurikiye Mafene, ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, muri kumwe na Mayeri. Na Mayeri. Ubwo se nkahita ntangira ngo igihe abakinnyi ba filime bakinira cyangwa se bakina Mafene bari bicaye ahantu, bari mu kiganiro, bavuga ku kiganiro kijyanye no gukora inkuru, nkakomeza n'ibindi. Iyo nkuru wayibwira nde? N'abanyarwanda bayumva, na mama wazafungura iradiyo cyangwa kurikire televiziyo azayibona. Mama yumvaga inkuru zisobanutse zanyuze no ku mbuga nkoranyambaga. Ngaho nyereka aho yasobanye, nyisobanure. Yasobanye niko ubu wajya ku Muringa TV iyo nkuru wayicishaho nawe igacaho. Ngereka mbabwire, uyu munsi turi kuwa kangahe? Turi kuwa Nyibutsa. Birandiye. Turi ku cyumweru. Nge rero turi ku cyumweru. Tugiye guhurira muri Mafene ejo bundi. Nge nzaba nabashakiye inkuru ikaze. Uri kubyumva? Ntacyo, mureke tumwemerere ntacyo. Nge kandi muzagura. Utazambara agakingirizamuntu. Nta byabaho. N'aka gakingiriza amaso kawe ufite sinigera nkashyiramo. Nkabucya. Nta byabaho. Tuzamuca inzoga. Reka tujyane, azatwereka twebwe. Ngiye kubakorera inkuru, ngiye kubakorera inkuru kandi muzanyemera, muzavuga ngo ndare. Icyo nzi cy'ibyo uri kwivugisha uzabisubira. Kujya nzahira pa nkagucyara gutyo gutya nzahira. Katubireke tugende. Mayari, Mayari. Uvuga ko Yesu akiza gusa. Banyita agacabiranya. Uvuga ko Yesu akiza. Mwiriweho neza abakurikiye Mafene, tugiye kubagezaho ikiganiro, tukaba tugiye kuganira n'umusore mubona hano. Bite musore? Ni byiza. Amakuru? Amakuru ni meza. Ubusanzwe bakwita nde? Banyita agacabiranya. Bakwita agacabiranya. Gacabiranya rero tugusanze hano mu isoko, ubusanzwe ukora iki? Urabishakira iki se? Kumenya ibyo ukora se hari ikibazo kirimo? Ntabyo, abanyamakuru ndabazi, ntabyo nkubwiye. Ntabyo nkubwiye kabisa, ntabyo nkubwiye. Ibyahanyu twarabimenye, ntabyo nkubwiye, ntabyo nkubwiye rwose. Kumenya icyo ukora nta kibazo kirimo, tubwire nta kibazo. Oya, ntabyo nkubwiye. Abanyamakuru ndabazi, ntabyo nkubwiye. Abanyamakuru ndabazi. Urashaka kungira umunyamagambo nka Badarama? Ntabyo nkubwiye, abanyamakuru twarabamenye rwose. Badarama se buriya agira amagambo ra? Badarama yarabivuze byose. Yarabivuze byose. Yarabivuze byose. None se ubusanzwe mu buzima busanzwe ubayeho ute? Ubayeho se? Ubundi hano mu isoko reka nkubwire wa mugabo rero. Hari ubwo nzi se? Ntabwo nkunda. Nanjye ntabwo nkuzi. Ubundi Urangiye ndakaze cyane. Mfunga umutwe nka Safi gutya. Ufunga umutwe nka Safi. Mfunga umutwe nka Safi kabisa. Uriya se Safi afunga umutwe? Safi. Safi. Safi afunga umutwe. Burani nawe nakurikije. Urategeza umuntu kabisa ubu sinavuga ngo iki. Uhora ushwana n'umuntu bakorana kweri. Nese Gacabira. Ya, ndakumva kabisa. Ndumva ukurikira ibintu bya showbiz cyane. Nuwe muhanzi ukunda mu Rwanda? Sakora kumbaza cyane ra. Nta kibazo kirimo. Ubundi umuhanzi nkunda mu Rwanda. Indesi. Nka Jay Polly. Nka Jay Polly. Ariko nawe mbona bizarangira abaye mafene kabisa. Mafene. Ubwo se ubwo ni umututsi. Oya ntabwo mututsi. Ntabwo mututsi. Ntabwo mututsi. Ni ibiki bizatuma aba mafene? Ibintu ntabwo wenda ushobora no kungira inama ariko nawe ukanabitekereza. Ariko sinzi. Okay, noneho niki wabwira abahanzi nyarwanda muri rusange? Ikintu nabwira abahanzi, ikintu nagakwiye kuba nabibutse. Ariko tongera kumbaza menshi. Abanyamakuru namaze kubamenya rwose. Ikintu nabwira abahanzi nyarwanda nuko bagakwiye kwitwara neza kubera ko hari indorerwamo irebwa na benshi. Ndagushimiye rero Gacabiranya, ndagushimiye cyane ku kiganiro cyiza uduhaye, urakoze cyane. Namwe mwari mukurikiye Mafene, ndabashimiye cyane, mukomeze mugire impagarike n'ubugingo, murakoze. Sawa sawa.